inzozi loto ni 24 niwo murongo wacu tugira ibiganiro byiza hano iroti rero ije kunganira leta mu kubona amafaranga cyangwa se mu kubona ubushobozi busanzwe bugenerwa urwego rwa siporo by'umwihariko mu bikorwa byo guteza imbere impano z'abana bakiri bato cyane cyane ko byajye bigaragara mu bibazo dufite mu rwego rwa siporo ibibazo bijyanye no kuzamura impano z'abakiri bato twumvise ari ngombwa ko iyi gahunda yaza ihereye muri gahunda yo guteza imbere impano y'abakiri bato turashishikariza rero abanyarwanda bose by'umwihariko abafatanyabikorwa muri siporo ariko nk'uko babivuze batari munsi y'imyaka 18 barengeje imyaka 18 kujya bakina bagerageza amahirwe yabo ariko cyane cyane bazirikana ko iyo baguze itike cyangwa se iyo bakinye baba batanze umusanzu wabo mu bikorwa byo guteza imbere siporo ariko noneho by'umwihariko mu bikorwa byo guteza imbere impano muri siporo bunganira leta ntabwo rero ndi batindire cyangwa se ndi buvuge byinshi kuko ibyinshi byasobanuwe n'ibitasobanuwe ngira ngo hari umwanya wihariye abantu bazagenda bakurikira amakuru gusa ndagira ngo nshimire ubuyobozi bukuru bw'igihugu ku bw'icyerekezo cyatanzwe cyo gushishikariza abikorera n'abashoramari gushora mu mishinga yunganira mu buryo bushyitse urwego rwa siporo turizera kandi ko ubu bufatanye buzadufasha gutera indi ntambwe tuzamura impano z'abana b'abanyarwanda mu mikino itandukanye cyangwa se mu mikino yose dushyigikire siporo yacu dukina n'inzozi loto nk'uko babivuze tsinda dutsinde murakoze tugiye guhera kuri bwana Gakwaya Christian uhagarariye Rwanda National Olympic Committee nka key beneficiary abongukira muri uyu mushinga muri rusange nyuma ya expose nziza tubonye barabibona bote babyakiriye gute cyangwa mu byukuri reaction yabo ni iyi reka tutangiranye na bwana Christian iriho murakoze David yes uko bivuze mpagarariye perezida wa komite nasiyonali olympike utashoboye kuboneka kubera impamvu z'uburwayi ikintu cya mbere naheraho ni ugushima nk'uhagarariye komite olympike n'amandi mafederasiyo nshimira minisiteri ihagarariwe na honorable minister hano ko ari igikorwa cyiza mu bindi byinshi barimo bagenda bakora kugira ngo siporo igire ubuzima bushimitse cyangwa se bufite aho bushingiye kuko murabizi siporo uretse no mu Rwanda no ku isi yose siporo na business n'amikoro ni ibintu bisigaye bigendana so igikorwa nk'iki rero kije gufasha siporo kugira ngo ishobore kugira aho ikura ubundi bushobozi ko murabizi akenshi usanga siporo zikoma nk'uko kera bivuze dukomanga ku ma sosiyete amwe twese dusaba inkunga so ugasanga ntabwo bifasha kugira ngo siporo itere imbere vuba vuba kuba rero habonetse indi source of funding cyangwa ahandi hantu ubushobozi bwaturuka ni ikintu nibaza amafederasiyo twese twishimiye kandi twiteguye gufatanya tukaba natwe tuzakora uruhare rwacu nk'uko badusabye ko buri wese yakina mu ruhande rwe aho dusabwa gukina tuzakina ibishoboka kandi tukaba twizeye ko bizagira impact cyangwa se ingaruka nziza mu gihe gito gishoboka numva aricyo nasubiza murakoze arakoze cyane bwana Christian wari uhagarariye perezida wa Rwanda National Olympic Committee barabyishimiye nk'uko tubyumvishije ariko aka kanya tugiye kumva n'ubundi kuva muri Minicom nyakubahwa PS bwana Yves Bernal Ningabire agiye kutwereka cyangwa tubwire the legitimacy mu rwego rw'amategeko biracayuka gute birajyana gute n'amategeko y'igihugu cyacu ndetse na siporo iyi gahunda ya inzozi loto mikro ni yanyu murakoze cyane nanjye nagira ngo mbanze nshimire inzozi
ndetse na ministeri ya siporo muri rusange nagira ngo wenda nanjye ntangire mvuga ko nka Minicom nk'urwego rwa regulator cyangwa se rugenga iyi mikino mvuge ko loteri muri rusange igengwa n'itegeko dufite rigenga imikino cyangwa se gaming itegeko nimero 58 bar 2011 ryo kwa 31 kwa 12 2011 aho rivuga ko ubwoko bw'imikino buri mu buryo butanu cyangwa se muri kategori 5 muri izo rere 5 akaba ari naho dusangamo loteri muri rusange nashaka wenda kugira ngo mvuge ko loteri uko itegeko risobanura ari abari umushinga cyangwa se uburyo bwashyizweho akenshi abari umushinga wa leta cyangwa se wa government ushobora cyangwa se yatari government ijana ku ijana ishobora kwifashisha abafatanyabikorwa bayo nko muri iyi case yacu aho guverinoma y'u Rwanda yafatanyije na Carousel Limited kugira ngo habe hakorwa imikino ariko imikino ifite ikigamije cyane cyane yaba ari imikino igamije inyungu ziri sosiyali niba ariko navuga ahangaha niko itegeko ribisobanura kuri kesi y'u Rwanda rero guverinoma y'u Rwanda ibinyije muri ministeri ya siporo niko yasinyanye amasezerano na Carousel kugira ngo mu gihe cy'imyaka 10 ishobore gufatanya na leta gukora iyi loteri ariko igamije nkuko bamaze kubisobanura guteza imbere siporo muri rusange ikaba ndetse wenda ifite aho itandukaniye n'iyindi mikino y'amahirwe dusanzwe tuzi aho icya mbere gikomeye nkuko nari mbivuze leta ibifite full control cyangwa se niba icunga ijana ku ijana imikino yo muri loteri bivuga ngo uruhare rwa leta cyangwa se ijisho rya leta riba rihari igihe cyose ikindi ni uko ni imikino mu by'ukuri ibigamije abantu bose kuko nta bumenyi bwihariye buba bisaba nk'ahandi tuba tuzi ko umuntu agomba kubanza kugira andi makuru yegeranye hirya no hino kugira ngo ashobore gushobora kuwukina bivuga ko ushobora kuba wakinwa na buri muntu wese ikindi ngira ngo nk'uko babitweretse nuko buri tike yose umuntu aguze ishobora kuba ifite amahirwe yo kuba yatsindira ibihembo ikindi nuko akenshi loteri ikoreshwa kugira ngo abantu begeranye funds cyangwa se ubushobozi bw'amafaranga ubushobora kuba bwafasha mu bikorwa bitandukanye muri kesi yacu ho noneho tukaba turimo duteza imbere siporo muri rusange navuga rero ko iyi loteri tuje gutangiza uyu munsi ifite legal backing cyangwa se ifite yishingikirije itegeko rya gaming ryo muri 2011 nababwiye kandi akaba ari bumwe mu buryo butanu bushobora kuba bwakoreshwa mu gukina imikino y'amahirwe ndumva Minicom nka regulator twishimiye natwe rero ko inzu ziloto iyongereye ku bafatanyabikorwa kandi ko tuzakomeza gufatanya kugira ngo intego uko bazivuze zishobore kugerwaho murakoze arakoze cyane nyakuba PS kuva muri ministeri y'ubucuruzi n'inganda mwabyumvishije rero inyungu rusange ijambo ryihariye ririmo ku rundi ruhande byahawe umugisha twatangiriye n'ubundi kuri bwana Christian avuga ati twebwe abagenerwa bikorwa birakaza neza tuyakirije byo yombi guverinoma yacu ibaha umugisha ariko byahereye kuri bwana Thierry asobanura nyirizina inzozi loto icyari cyo aho tugeze rero tugiye kubifashwamo n'ubundi na PS kuva muri mini sports bwana Shema Didier Maboko agiye kudusobanurira
atuganirire nk'ababifite mu nshingano nk'ikigega gahunda yose zagereramo ndatekereza abayobozi b'amafederasiyo hano bari mu mutega n'amatwi cyane kurushaho bavuga bati urakaza neza agiye kutubwira imigabo n'imigambi bafitiye iki gikorwa murakoze murakoze nagira ngo ntangire mvuga yuko leta y'u Rwanda ishyigikira ubufatanye n'abashoramari cyangwa se n'abafatanya bikorwa mu kugira ngo bateze imbere ubukungu bw'igihugu kandi noneho habeho no kwihutisha ubukungu bw'igihugu kugira ngo tugere ku ntego zitandukanye igihugu kihaye harimo n'icyerekezo cya 2050 muri siporo natwe nk'urwego rurimo ruragenda narwo rutera imbere kandi rufasha mu iterambere ry'ubukungu bw'igihugu na amahirwe tubonye yo kuba dufite umufatanyabikorwa Carousel baberetse igihe babaye registered mu gihugu mu cyo gihe cyose twakomeje kugenda dukorana nabo kandi noneho tukatugeze kuri uyu munsi kugira ngo turebe yuko twafatanya bikaba binahuriranye n'uko ubu ngubu dufite politiki ya siporo twihaye imyaka 10 kugira ngo tube twageze ku cyerekezo no ku ntego dushaka dufatanije twese nk'amashyirahamwe ya siporo leta ndetse n'abandi bafatanyabikorwa ubufatanye rero n'abafatanyabikorwa muri siporo nk'uko byasobanuwe kandi natwe twabiganiye nabo mu gufatanya twarebye yuko icyo tureba ni iterambere rya siporo kubera ko ni nacyo dushinzwe bikaba rero biza kunganira cyangwa se bizadufasha kugera ku ntego z'iterambere rya siporo yacu nari mvuze iyo imyaka 10 bikaba binahurira n'amahirwe yuko mu masezerano dufitanye hari imyaka 10 y'amasezerano na Carousel muri iryo terambere rero turivuze tureba mu kuzamura impano z'abana b'abanyarwanda abahungu n'abakobwa mu gihugu kandi mu mikino itandukanye hakabaho kongera ubushobozi bw'abatoza hakabaho kandi kongera ibikorwa remezo byifashishwa mu iterambere rya siporo kandi noneho hakabaho kuba hakongerwa ubushobozi bw'abakinnyi ku rwego rw'igihugu ndetse no ku rwego rw'isi aho baba bagomba kuba bategurwa kugira ngo bahatanire babe babona imidari ibi ngibi nibyo tureba mu ishusho rusange y'iterambere rya siporo kandi twumva yuko uyu mushinga cyangwa se iki gikorwa tugiye gufatanya na Carousel tuzageraho ku isi hose ubu ngubu iyo turebye ibikorwa bya siporo bikorwa bifite abafatanyabikorwa batandukanye bavuye mu bashoramari cyangwa se mu bafatanyabikorwa loto rero cyangwa se ibikorwa bya lottery nabyo biri mu bifasha iterambere rya siporo ku isi hose kugira ngo abakinnyi bategurwe kandi noneho babone uko bitegura imikino bakaba banahatana n'imidari urugero bari batanze mu kanya n'urwa Ubwongereza mu mikino olympique yabaye ejo bundi muri Tokyo ariko no mu yindi mikino ndetse no mu yindi bihugu hariho uko lottery zigenda zifasha mu iterambere rya siporo natwe rero kujya muri uwo mujya nk'uko Tsire yivuze yuko si ubwa mbere bigiye kuba ku isi n'ahandi birakorwa natwe turajya rero muri iyo nzira kugira ngo turebe ku bufatanye buzatugeza kuri iyo ntego bikaba rero ari ukuvuga yuko ubufatanye na Carousel ni ukongera cyangwa se kunganira imbaraga leta yashyiraga muri siporo cyangwa se ishyira muri siporo mu buryo butandukanye ibikorwa remezo ibikorwa by'iterambere hirya no hino so ibi rero ni ugufatanya na Carousel kugira ngo baduhe nanone izindi mbaraga zo kugira ngo tugere ku ntego zacu ikindi kandi navuga yuko kuba dufite umufatanyabikorwa Carousel uzanyuza muri inzozi loto ibikorwa bye ibi bizadufasha ko tuzajya abakina cyangwa se bazajya barakora kuri ino produit y'inzozi loto nakunze kuba nahisemo nino siroga ivuga ngo tsinda dutsinde ni ukuvuga ngo turafatanya twese ni ukuvuga ngo rero uzagera akina azagera ahita yumva yuko arimo arafasha n'iterambere rya siporo kandi noneho ni ukugira ngo buri wese agire n'uruhare kubera ko na politiki ya siporo isaba ko buri wese agira uruhare rwe mu iterambere rya siporo aho ari no mu byo akora minisiteri ya siporo rero ifatanyije na Carousel bazajya bafatanya
kugira ngo umusaruro wa inzozi roto ugere mu cyangwa se ushyirwe mu bikorwa kandi noneho ufashe mu iterambere rya siporo kugira ngo tugere ku cyerekezo cyacu dufite muri politiki nshyashya ya siporo. Kuba rero Carousel izajya ikorana n'abakinnyi nabyo ni ikintu cyiza kubera yuko bizabirafasha muri kariyeri zabo, bizabirafasha mu kuba nabo bagira iterambere mu bukungu bwabo kubera yuko nabyo biba bikenewe kugira ngo siporo yacu ibe siporo itanga umusaruro kandi no ibe ari siporo ifasha mu guteza imbere uyikora ndetse n'umuryango we cyangwa se n'abandi bari kumwe. Ni ukuvuga ngo rero ba brand ambassadors nabo bazajya barahabwa amahirwe cyangwa se bakinnyi bazaba baragaragara kubera ko nabyo ntabwo ari buri wese uzaba aravuga ngo yabaye brand ambassador. Ndumva mu byo twavuganye na Carousel nuko kuba brand ambassador ugomba kugaragaza impano, ukagaragaza discipline, ukagaragaza no kwitwara neza ku buryo ubera n'abandi icyitegererezo noneho nawe ukubaka ubuzima bwawe kubera impano yawe uzawufite mu mukino runaka. Ikindi kandi nuko gukora n'amashyiramo ya siporo nkuko twabigaragarije twabigaragarijwe nabyo bizongera imbaraga zikorwa n'amafederasiyo mu bikorwa bitandukanye bikaba rero nabyo bije kunganira ibyo twashyiragamo imbaraga nka ministeri tukaba tubonye abafatanyabikorwa bazajya barakorana na federasiyo kugira ngo proje zikoze neza zizajye zirabona imbaraga mu bikorwa bazaba bateguye kugira ngo bagere ku musaruro. Ikindi kandi muri rusange nuko mu gihe tutangiye kubona abafatanyabikorwa nk'aba ngaba ndetse n'abandi mugenda mushaka amafederasiyo atandukanye ibiragaragaza yuko siporo yacu igiye guteza imbere ubukungu bw'igihugu aho dufite amafaranga cyangwa dufite abazajya barayiteza barashyiramo ubushobozi noneho twese tuyirimo tukaba twakomeza gutera imbere bikahita no binubaka n'ubukungu bw'igihugu kandi noneho bikanafasha n'abayikora kugira ngo ibyo twizeye nuko ejo abazaba baranje kariyeri cyangwa se bazaba baragize amahirwe yo kuba muri siporo irimo ubushobozi turimo turagenda twubaka bajye baraba ari abantu baba intangarugero bafite n'ibikorwa bibagaragariza yuko impano yabo yabateje imbere. Muri makero ni ibyo ngibyo tukaba twe nka ministeri ya siporo ari uko izindi imbaraga zije kwiyongera mu zo leta yashyiragamo kandi bikaba bizadufasha yuko tugera no kuri byinshi. Murakoze. Nyakubahwa ministre banyakubahwa bandi muteraniye hano ntabwo yavuze ko hari n'abahagarariye Minaloc ndetse na Minicom ihagararirwa kenshi ariko turaza kuhagera hari n'impamvu ituma bahagararirwa kenshi. Uyu ni umunsi w'ibyishimo kuri twebwe nimvuga ngo kuri twebwe muraza kwibaza ngo kuri twebwe bande twebwe turi ndaza kuvuga ngo kwa company bita Carousel Limited umuntu uri ku buhanga bw'ibyuma araza kumfasha ni sosiyete yanditswe mu Rwanda mu kwezi kwa kabiri ku mwaka wa 2018 ihabwa uruhushya rwo gushyiraho loterie nationale cyangwa se tombora y'igihugu. Dukorera kuri chic ariko iyo tombora ntabwo ari tombora gusa nka tombora hari impamvu yuko twashakaga ko muri iyo tombora mu bikorwa biciye muri iyo tombora mu bivuye muri iyo tombora duhinduka umuterankunga fatizo w'abafite impano muri siporo mu Rwanda bakagera ku nzozi zabo zo kuba batwara imidari n'ibikombe ndetse no guteza imbere imibereho yabo n'igihugu muri rusange kuko tuzi ko siporo ishobora guteza imbere imibereho ya muntu ndetse n'imibereho y'igihugu. Intego ya nyayo yari gucisha ibikorwa byacu mu bucuruzi bwa brand cyangwa se produit yitwa Inzozi Roto hanyuma ibivuyemo amafaranga yungutswe birumvikana hakagira igice gishyikirizwa Ministeri ya Siporo kugira ngo bijye mu guteza imbere siporo mu Rwanda. Nta munyarwanda utashimishwa no kumva muri siporo hari aho tugeze ariko iyo urebye imiterere navuga ngo ya iyo industry ubona byarakunze kugorana ko haboneka abantu hari abashyiramo imari ndetse ari n'abantu bayifasha. Nakunze kuba ku ruhande rw'abikorera ukabona buri gihe bigora abaperezida b'amafederasiyo
tukabona buri gihe bigora amakrebe mu kubona abafatanyabikorwa abaterankunga kubera ko bumva yuko bakwiye kujya muri iyo sekta hari aho ibintu bigeze ariko kugira ngo ibyo bintu bigere aho bigera hari naho bigomba kuva hari ikigomba kubizamura ni nka bya bindi bajya bavuga ngo ni inkoko inkoko ni iki ngo habanze iki umuterankunga ashaka kuzama ruko bifashe ariko kugira ngo bifate hakenewe inkunga kugira ngo bigere aho bigera inzozi roto tugiye kubereka mu kanya yaje nk'igisubizo kuri icyo kintu turifuza yuko abantu bazitabira iyo produit ibivuye muri iyo produit bigashyiraho uwo musingi wo kubyubaka inshingano zacu nta zindi nuko ibivuyemo bijya mu gufasha iterambere rya siporo noneho ya siporo yamara kuzatera imbere babaterankunga bifuza kuzamo bakazazamo imuryango wa sportif ufite ijambo ufite icyo bategeka kubera kuzaba bagaragariza urwego uriho kuko kuzaba bagaragariza igikwiye babwira ngo natwe nibitubaha atari byayo ndio bavuga ngo ngo ntago mbyizeye ngo simbyizeye umuntu nyine watwaye umudari cyangwa ikipe yatwaye igikombe kugira ngo nawe yifotoreze wifashishe mu gucuruza ibintu byawe hari icyo bizaba bigusaba icyo gihe win win ya nyayo bizaba bibayeho atari uko abantu bari kubizamo ari nk'impuhwe kubanga bw'ibyuma baragoma bamfashe brandi yacu nkuko nayivuze yitwa inzozi yayibereka kugira ngo tubone ikirango cyayo naho uzakibona uzaba ukizi umenye ngo dore wa mufatanyabikorwa wacu mu guteza imbere siporo brandi yitwa inzozi roto siloga yacu cyangwa se ikivugo cyacu ni tsinda dutsinde tsinda turabwira umuturage uzagura produit za inzozi roto ndaza kuzibereka dutsinde ni wa muryango wa sportif nawo umusubizwa wambwira ngo nutsinda muri uko gutsinda kwawe hazabamo n'ibidufasha natwe gutsinda ngiyo siloga yacu twakomeza brandi yacu itangiranye abambasaderi abantu bayihagarariye kandi mu muryango wa siporo dufitemo abantu bazajya baduhagararira ndetse ubu twatangiranye batatu ariko gahunda nuko dukomeza tukajya tugenda twongera bijyanye na event igezweho bijyanwe n'umukino ufite igikorwa runaka uri gukora mu gutangira abo twatangira nabo bari na hano nabasaba bagahaguruka turabafite mugabe Aristide muri basket buri wese afite icyo avuze kuri twebwe no kuri brand ushaka kuvuga abantu benshi mugabe buryo ari mu basportif mu basketer bazamutse mu buryo ari mu banyarwanda ba mbere bahingutse niko nabyita icyo gihe siporo yacu yari irimo abanyamahanga benshi bakinaga neza abantu bagiye kubona abona hazamutse umuntu w'umujene w'umwana bigeraho abana kapiteni wa nasiyonari aba umurejande muri basket ngibyo ibyo twifuza Charlotte kapiteni wa ekipe ya volleyball y'abakobwa ndetse na Sandrine ari rushanwa aherukamo ngo abariwe mu Meyer Jouez muri sitting volleyball urumva ko ni umuntu utoroshye ariko n'abantu dushaka ko abantu bareberaho icyifuzo n'icyerekezo inzozi roto yifuza kuba yafasha muri siporo yo mu Rwanda ifatanyije nk'uko byumvikana na Minisiteri ya Siporo ngiyi impamvu ariyo yatumye dutangirana nabo kugira ngo batuvugire babwire abandi ba sportif ibyo ari byo babwire umuryango nyarwanda icyo turi cyo nicyo dushaka kugeraho mwakicarira mushaka kuza imbere yaza abatababonye ntabwo babonye bateye umugongo ntacyo babigira vuba mugenda bakirimo kubanga bw'ibyuma bari gukomeza kwamamaza rero abantu bagomba kuzamenya inzozi yoto kugira ngo dushobore kugera ku nshingano zacu kugira ngo dushobore gukora ibyo twifuza kugeraho akangaka ni akaririmbo uzajya wumva ukumva yuko inzozi yoto yahageze tutsinde hahire rimwe turye foto muri gahunda y'inzozi roto menya gukorera umufunga gukina game z'inzozi roto tsinda dutsinde ni oke kuko twese tubiprofitiramo byarenze kuba imikino binava mu bufasha nawe wasapotinga urwanda